njyewe nkeka hari benshi barabizi abakurikiranye God TV barabizi cyane na undi muntu w'umunyamahane ngira ingeso mbi runaka ya you know rese ngo ngubu twashaje ariko byarabaye ababyeyi nyine bakavuga ati kubera iki ukundana n'umuhungu ufite zirangeso mbi kuriya ukunda kurwana kuriya wifata nabi kuri ukunda inzoga cyane ntabwo ari byiza ni ukuvuga ngo ababyeyi bibangaga ingeso zanjye mbi ariko ntabwo banyangaga ariko ingeso nza kuzihindura ababyeyi banyibonamo ubungubu narabimfashije cyane ndamushimira n'ubwira n'ubungubu mbe nkiri umugabo gutya nagenda mfasha kuzana umugore kugira ngo mu buzima bwiza nk'ubungubu isaba attention kugira ngo banze bakwitonda hari gushobora kuzana umugore ugasanga ubuzima bwawe bubi ugasanga nyine kwa kundi ingo zanyu zishwanyagurika ugasanga urose agiye ko n'undi agiye ko ariko uzanye umugore warabipanze warashyize mu mutwe wawe ntandi usanga urugo rwanyu rukomeye mukanatera imbere You and I in a nasty paradise, in a nasty number one. Are we there for you? You are with a Marika. Twongeye gushuza nanone tunashimira abantu mukomeje gukora subscribe munadu sharingira inkuru zacu zigeze zitandukanye tunabashimira ku mwanya wanyu mufata mukicara mugakurikirana God TV show ni ibintu by'agaciro kuri twebwe kandi no ku bantu mugenda mukunda inkuru zacu so amazina yanjye ni izabayo God nkuko musanzwe mubimenyereye uyu munsi rero ntabatindiriye twaje twahinduye topic guhindura topic rero ntabwo mvuze ngo twavuye mu byo twakoraga ahubwo nuko dufashe ku indi side ni ukuvuga ngo kuri uyu munsi tugiye kumva inkuru y'urukundo cyangwa se love story y'abantu bakundanye igihe kiragera barabana nk'abantu bakundana nka couple nyine bagiye kutubwira inzira yabo y'urugendo kugira bakundane byatangiye kuri ninde watangiye ndabizi muraza kubikunda kandi ndabizi muzanabikunda so uyu munsi rero turi kumwe hano na couple goal niyo twaje kuganira nayo turagira ngo nyine batangire batuganiriza amazina yabo bibwire n'abadukurikiye murakoze cyane nitwa Sadiki Gloire uyu nguyu akaba ari umufasha wanjye nawe ugomba kwivuga murakoze cyane nanjye nitwa Iranguta Claudine uyu akaba ari umutware wanjye nk'uko ubwo ni Sadiki Gloire na Iranguta Claudine uko mubibona hano ni umugore n'umugabo ni couple navuga ko imaze igihe kinini bakundana ariko ku burungu bakaba ari umugore n'umugabo so twatangira kubabaza ese Sadiki ndakeka nyine nk'uko bisanzwe mu muco wacu umuhungu ni utangira kuvuga mbere na mbere ubona Claudine mwaburiye nyina Claudine twanje twakwigana mu mwaka wa gatatu wisumbuye muri senior 3 twatangiye gukundana mu gihembwe cya mbere genda biza gahoro gahoro bigira naho tuza kubana muri uyu mwaka wa 2022 ngo akaba ari umugore wanjye na nkaho ndi umutware we byako byatangira mu gatatu secondaire twigana ntanga no byatangira ndumva byatangiye mwigana senior 3 mu gatatu nyine birumvikana hari ikintu wigana n'umwe na classmate wawe mugatangira nyine ubona ari makano tu ubwo nyine finally muza gukundana muri abana Claudine aje kukubwira ati uhita uvuga ati yes or no yes oke tubwire kuvuga yego warubyiteguye cyane ko twarahuye nayo ndamwishimira cyane oke tubwire ikintu cyatumye umwishimira mbere na mbere nyine kugira ishimira umuntu biterwa n'ibiganiro mugirana ukuntu mufata nyine n'umuntu isanturaga cyane muri class bize kurangira umutima wanjye wumvisha umukunzi Nguvuga ngo umutima wumvishe mukunze mwiganaga n'abahungu bangahe bari benshi cyane bagira nko muri karanti niwe wenyine waje kubikubwira cyane ari n'abandi oya abari benshi cyane biterwa n'uwo bahisemo Sadiki mu bakobwa mwiganaga bose kuki wahisemo Claudine Claudine nabonye afite imyitwarire myiza ari umuntu w'umusosiable tuganira nkabona turi guhuza umutima wacu nza kumva rero umutima wanjye uhisemo wishimiye cyane musabye nawe ko dukundana ntabwo yangoye yarabyemeye bitewe n'uko imitima yacu yarahuye cyane ikindi nakubaza se wenda hari mu mwaka wa ryari
Nimbuye 2015 twigana mu mwaka wa gatatu. Yigana mu mwaka wa gatatu. Eh secondaire. Hari ukuntu mu wa gatatu secondaire wenda nibeshye no gukomeza muri superior. Hari ukuntu ibintu byo guteretana byo gukundana bitaba byeme. Mwebwe ntago byabagize ingaruka wenda bwe mwashwana cyangwa se babatandukanya cyangwa se wenda izindi mpamvu nyine mukavuga ati bitewe n'amasomo nawe twabireka. Eh ntago byabura kuko byari bimo nurujijo kuko niwe mukobwa mbere twakundanye yari mu rujijo cyane haza mutuntu tw'utugambo haza mu bintu by'ababyeyi kubyivangamo haya hagaze igihe turashwana bitewe n'impamvu ariko nyuma tuza kubona ko ibyo twari turi mu byari fite akamaro turabikomeza n'impamvu harimo uyu musaruro kubana nge nawe uyu musaruro waturutse abantu bakomeye cyane ntago byaje ngo tutubana gutya ngo yageze mu zindi mbogamizi nyinshi cyane. Eh, uvuga ngo mwarabanye nyine. Okay, turacyari muri relationship ya nyine mugikundana. Mugikundana nta kuntu wenda umve ngo wenda duhere ku bigambo by'abantu nyine tu, sibyo? Eh, ibigambo by'abantu abantu bavuga ati Sadiki wowe ntago ubuhari mu mugore wawe gucinyima sheri wawe nyine yemeze gutya. Ntago byakubayeho. Byabayeho cyane amagambo zari menshi cyane ngo umugore wawe gucinyuma. Umugore ayifata nabi nyine bitewe n'impamvu kuko ikintu twapfuye cyambere hari igihe haje mutuntu anyina ashako akunda sport cyane ajya muri kungufu kungufu agayanza amagambo ngo ifata nayo muri kungufu bizagirye twanamo gakeya ariko aza kuvamo nyuma ibyo birarangira nyuma ajya muri wake up club birabyo kubyina bya dances munaho haza amagambo ngo yifata nabi naho ndamuvuga ati uravamo cyangwa dushwane ya nyine tuza gushwana giye gitari kwaza kunyumva avamo imbogamizo zaje mu nyinshi cyane akundashimira imana kubunga ubutubana kambogamizo zibamo. Wow, ukiramo ngaho harakana uvuze nyine gahita gatuma ngira ikindi kibazo umugore wawe n'umukungufu. Eh oya no ya I mean yakirinye kungufu amezi nk'abiri ariko tuza kubipa tuza kubishwanira abonye nta musaruro urimo aza kubivamo ariko yakirinye kungufu. Eh burana ntago numujye mushwana ararenze burugo ndamwitondera mugende. Eh nuko mugendera gake. Eh mugendera gake ariko nanje naje kufata mu bumenyi gake nanje ubwo narabashije nanje ubwo naje gufata mu bumenyi ariko turubahana cyambere ni respect. Eh nibyo biruta ibindi byose. Claudine tubwire ni igitekerezo cyaze gufite ubundi kuvuga ngo ngenge muri kungufu. Oya nyine iyo umuntu akira umwana ari gukura hari ibyumviro byinshi afite yumva ibintu imyidagaduro nanye ndumva nashyamo cyangwa se inshuti zawe bana nazo abakubwiye nti nabanaga nabo inshuti zanjye bakinaga kungufu gusa nanye nkayera nkumva ni ibintu nyine bindimo nshaka gukina nza kubijyamo benshi bakabimusa n'ababyeyi babona atari byiza nago byabaga byiza bitewe ngo gukina ni bibi ahubwo abo twabanaga imyifatire yabaga muri babonaga atari myiza bazi kubimbuza gusa narabikundaga cyane. Ni ukuvuga ngo nyine byakuje mumva waba umukungufu bigakunda nyine ukumva nyine ewana gukubita abana nanjye bisa ngutinya ahubwo ubu ngubu tuvuye kuri kungufu n'umubyini. Nabyo nabikoze igihe gitoya nza kubireka. N'imbyino ze none dance modern traditionnelgarago nari nakayimenye neza murumva ko ingini ndabyumva buri umwana wanyu azajya kuvuka ibana ari umukungufu ari n'umubyinnyi birumvikana. Ikindi wenda tugeze wenda ku babyeyi tuvuye muri mu nshuti zanyu wenda zaba bazaniraga amagambo mukeka ko ari kiye kintu cyatuma wenda ababyeyi babyivangamo iby'urukundo. Ni ukuvuga ngo icyatuma ababyeyi babyivangamo nge umuryango wanjye waramwishimiraga cyane kuko yari umwana mwiza aza mu rugo agasabana mu rugo nta kibazo bashiki banjye bamwumva n'umuryango wanjye umwumva we n'ababyeyi banjye muri rusange ahubwo njyewe nkeka hari benshi barabizi abakurikiranye igadi tv barabizi cyane na undi muntu w'umunyamahane ngira ingeso mbi runaka ya you know rese ngo ubu twashaje ariko byarabaye ababyeyi nyine bakavuga ati kubera iki ukundana n'umuhungu ufite zirangeso mbi kuriya ukunda kurwana kuriya wifata nabi kuri ukunda inzoga cyane ntabwo ari byiza ni ukuvuga ngo ababyeyi bibangaga ingeso zanjye mbi ariko ntabwo banyangaga ariko ingeso nza kuzihindura ababyeyi banyibonamo ubungubu nta kibazo mfitanye n'ababyeyi barankunda namushatse ababyeyi banyiyumvamo nanjye wanjye bamwiyumvamo.
kuvuga mu kera wari ufite ingeso mbi ku buryo abantu banagutinyaga cyane kabisa cyane cyane kabisa nari nkubita byatari nakuvuga nabakumenyera gato ikigaragara cy'ababyeyi bashobora kuba batarakwiyumvaga mu bitewe n'ingeso wari ufite zitari nziza ariko ubu ngubu nyine byarenze wabaye umupapa nguwo nabaye umupapa ngomba gutoza n'umwana wanjye igihe azazira icyo ari cyo cyose mba kumutoza ingeso nziza ariko ubu ngubu nta mwana muragiye ntago turangira ko turi kumuteganya vubanga azaza muri uriya mwaka nyine twitegure sa sadiki mutoya sadiki bebe wenda ikindi hari ikintu umuntu abarebye kuri face zanyu nyine babona muri mu myaka mitoya niba atari ivanga mwatubwira imyaka ngiye navutse 99 mfite imyaka 21 Claudine mbe bibiri mfite imyaka 20 urumva mu 1999 wenda tugende ku mategeko yo muri iki gihugu sibyo gushaka ni ku myaka 20 buri asadikiwe yaba ari muri iyo myaka neza yaba irimo none wowe buriya ya umukobwa urengeje 18 arashaka nago nago ndandaye kintu ukuvuga ngo ubundi warangije kwiga yego nararangije kuba warangije kwiga nyine ubona nta kindi kintu gisigaye already ari guhita nyine wana wari wikundira Sadiki nyine ariko ikindi wenda nabaza ntago warigeze utinya ko wenda mukunzi wawe kuko mutari kumwe mu hafi wenda ko wenda yaba guca n'inyuma yego birashoboka ko akenshi ntago naga ndi kumwe nawe yaranzega akabahanga muri Kigali agashobora kuba yamarafu umwaka wose tubana na gake cyane nabwo nyine abari kubitekereza yego urashobora kuba umwizera ariko nago ufite no gutekereza byabura byarajyaga rimwe na rimwe te nabyikuramo ku myaka yawe ni iki wenda na iki nakubaza ndi ni ikihe kintu cyatumye wita uvuga ati ngiye ku myaka yanjye 20 ngiye gushaka oya regari jureba nese muri iki gihe turimo kubona akazi ni danje ntabwo navuga ngo ndategereje ngo nkore akazi wenda ngo ndacyari gukorera ababyeyi turi kumwe ikindi kandi nyine nk'amaraso ashusha abantu natwe tuba dufite tukirangiza kwiga ahubwira ubikoremo ingaruka ufite ukeneye ko mu bana bamusanga nk'umutwara wawe mukibanira Sadiki uricaye urapanze uravuze uti bana inoti ndazibonye bana kashi nyine zirahari zose bana ngomba guhita nzana Claudine ya cyane bivuga ngo kuzana umugore n'urugendo rurerure urugendo rutoroshye kugira muzane mu buzima nk'ubu ngubu turimo kugira mwishimane nk'ubu kuno urugendo rurerure byabaje mu rugendo rwo kwana twakundana mu bimenyesha ababyeyi nabo baramukunda bashiki banjye baramukunda bose kugira nje ko muzana nta byamfashe urugendo rutoroshye hari n'abandi bagiye bashiramo imbaraga mbere na mbere ndashimira mushiki wanjye Merve yagiye amfasha cyane kugira nzana n'umugore yarabimfashije cyane ndamushimira n'ubugira n'ubu ngubu mbe nkiri umugabo gutya nagenda amfasha kuzana umugore kugira ngo mu buzima bwiza nk'ubu ngubu yahise abate attention kugira ngo banze bakwitonda hari gushobora kuzana umugore ugasanga ubuzima bwawe bubi ugasanga nyine kwa kunguzanya usize ishwanya ugasanga urose agiye ko nundi agiye ko ariko uzanye umugore warabipanze warashize mu mutwe wawe ntandi usanga urugo rwanyu rukomeye mukanatera imbere wenda kuri icyo kintu uvuze cyo kuvuga ngo gutegura urugo rwanyu wenda rutazaza kugira ukicara ukabishyira mu mutwe ukabipanga ukabona buri kimwe cyose kiruziye gisabwa kuba wazana umugore none tujye wenda kuba twagira inama abantu bagera gutya ukabona bazanye abagore nta kintu bafite gerageza ugire ikintu ubwira nk'abo bantu ikintu nabivugaho birano byo gupfa gubuka ngo ndazana umugore ugendeye kugakunga uvuga ati uriya niba muzanye nanda muzana uvuga ati ngo niba tugikundanye icyumweru kimwunda muzana ntago ari byo kuko bigira ingaruka first muzanye ntago uzi imico yemo ntago mukundanye igihe kirekire ntago uzi imico ngashobora kwihanganira unaba ntago azi imico yawe ahangaho ni ikintu cya mbere gituma mu rugo rwanyu utarusenyuka ikintu cya kabiri ugiye kuzana umugore ntawe ushoboza ufite wenda ashobora kuza nta ya akabura umwambaro nk'ubundi yambaye cyangwa se akabura ibyo kurya mu nzu ugasanga iyo ngiyo nawe bibaye ikibazo cyo kuba yava mu rugo niyo mpamvu kuva rero kugira ngo ube mu rugo bisaba kuba witeguye ibintu byose ukitegura ubushobozi ukaba ufite ubushobozi ukaba ufite n'urukundo ruhagije rw'umugore wawe n'umugore afite urukundo ruhagije ku mugabo we mu kintu cya mbere cyubaka urugo
nawe ubushobozi bwo ushobora kubufite bukeya ariko ubizeye ko umugore atazabura icyo kwambara cyangwa atazabura icyo kurya ibindi yonde bigenda biza nyuma gahoro gahoro uko mugenda mu bantu Claudine wenda wowe tukugezeho ni iki kintu wabwira abakobwa bihutira gushaka umukobwa mu tipe ne wabwira ati ndagukunda akumva ko direct ari guhita amusanga bakabana azi yuko umuhungu nakina afite nawe wenda nakiri imari ye urumva nta amafaranga nta kazi afite urumva agahita afata umwanzuro akavuga ati ngiye guhita nshaka oya nk'ibintu nababwira wenda isomo bakuramo hari umukobwa ushobora kumenyana n'umuhungu by phone bataziranye basanga bakundanye urukundo rwe kuri telefone nyine mu mwaka kubwira se twabana ntuzaba ntuzi uko abayeho ntuzi imyifatire ye ahari ugasanga niyo wundi ugezeho byibuze se afite umugore yaretse nk'uko nabakuzanye nangwa se atafite umugore yaretse nankukaje ugasanga ni umuntu wayo mu buzima bwa bundi ni umusinzi atayasinze atanijoro ntumubona mu rugo ntubona icyo ushaka undi bwo umuntu waje mu mujyi abakeneye ibintu byinshi kwifuza se abaturanyi banjye bameze gutya nshaka kugaragara neza ahantu nje ugasanga nyine urahubutse cyane wagira mu rugo rugo ugashaka kwicuza se nsubireyo biba ku bakobwa benshi cyane barabuka bakaza bagashaka abantu bataziranye ugasanga basubiye ntabwo bari byiza ugomba kubona n'umuntu muziranye mumaranye igihe uzahava nahajya kuko iyo uzahava nyine urazikavuga isani isani iyo byapfa ndajya kwa mabukwe mbabwira umwana anyifashe gutya aho kwita muzi nyine usanga ni zangaruka ni risike zabaho mu rugo wenda ku kindi turi aho ngaho hari ukuntu ujya ubona wenda nyine umuntu ashatse wenda atari ukuvuga ngo wenda nta kazi afite urumva ahubwo ashatse kuko nta kundi kuntu yabigenza sibyo wenda aid bishobora kuba ari pressure y'ababyeyi sibyo bishobora kuba ari wenda yarabonye yarabaye imbwa wenda yamvamo ibiyobyabwenge byaramunaniye kubireka sibyo akavuga ati ngiye mfashe umwanzuro ngiye gushaka wenda tuvuye kuri ibyo ngibyo wowe washatse wabiteguye ufite akazi kawe ufite nyine uzi kuzatunga urugo rwawe tujye ku bantu gerageza nyine ubona ari iki kindi kintu gituma umuntu yihutira gushaka kino cyane tumu umuntu yihutira gushaka ushobora gukundana n'umukobwa wenda mutamaranye igihe kirekire cyangwa igihe gitoya nyine kubera amashaga y'abasore n'abakobwa mukaba mwaryama mukaba bamutera inda ugasanga hari hajeho pressure zo z'umuryango we cyangwa umuryango wawe ngo nimubane iyo ngiyo nayo niyo risk ya mbere nzi ishobora gutuma mubana mutabiteguye Ok Claudine tugiye ku bakobwa ubona ari iki kintu gituma umukobwa ahita ashaka vuba umukobwa ushaka vuba icya mbere ni irari kurarikira ikintu iwanyu utabona ikindi cya kabiri kwitwara nabi nyine ukabakuramo iyo nda utateguye ugasanga iwanyu barakwirukanye uragiye nyine ibintu nk'ibyo ngibyo byo guhubuka ugasanga wifuje ikintu iwanyu ntukibonye kikanjye gushaka za kigali numva ko hari abasore bafite amafaranga ugasanga ugeze iyo biragucanze n'ubuzima wari wayemo iwanyu urabubuza ewa navuga ngo nyine kupura yanyu irashimishije cyane kandi nizere ko muri kwinsipira abantu benshi bazakurikirana kino kiganiro ntekereza ko ibintu mwakoze ni ibintu nyine mwari mwateguye neza mwabipanze biri ku murongo mutahubutse so wenda navuga nti wenda tujye wenda mu buzima bwanyu ni iki kintu byibuze nka bibiri uzi umugore wawe akunda umugore wanjye ikintu cya mbere akunda ko muba hafi cyane kuko yambona hafi ye tukaba turi kuganira ibyo bintu arabikunda cyane ikindi kintu akunda mbese namutekera ibiryo mbese ibiryo byo byo namutekera abikunda cyane namutekera ibiryo birya yishimye cyane abiryana apeti Iyo kuri Claudine ibintu z'umugabo akunda ni ibi nge ikintu cy'umugabo wanjye cya mbere akunda iyo muri hafi nyine twishimye turi kuganira duseka ibyo ngibyo biramushimisha cyane ikindi kintu kimushimisha ni ukubona inshuti zadusuye arabikunda cyane kuko n'umuntu uzi kuganira bimwe bikaze yisanzure kuri buri umwe ni ukuvuga ngo natwe mwatwishimiye yewe cyane nawe wabibonye yewana nyine nimbabwira ngo batwakiriye nta kintu twavuze mu rugo rwabo ni urugo rushimishije cyane kandi nyine ruteye ishyari
niba ariko nabyita wenda navuga ati wenda nkubu ngubu wenda mubana nakuntu akantu kajemo kumva amukubita inki oya nge wundi no kuvuga ngo ubu ngubu utazi sadiki wariwe nango sadiki hari sadiki wakera na sadiki ubu ngubu sadiki wakera yaragiye ni wa wundi nyine amashaga agakumva kandi koze kabaye ngurushya umugeri ibyo byaragiye ngo wundi sadiki uko bakurugo rwanje kandi sadiki kwihangana iriko sa ryose umugore wanje yankorera kosa ryose yankorera ntago buriye cyemura ikibazo ntago ari urushyi akeneye cyemura ikibazo no kuganira byananira nkabishyiramo n'umuryango tukabiganiraho ikumukubita ntago ariyo kamara ikibazo cyose ikosa ryose yakora nje ntago ryanera kuri kosora kandi namukoze okay tugiye kuri Claudine ngawe watubwire ngiye kubana na Sadiki yego nyine nago mu rugo abura ibintu by'amariske bikeya mugirana tubazo duke mukabike murabigashirana ibintu bya rwasera turagira kuva twabana ngo wumve ibyandi by'umugore n'umugabo baratonganye ibi nibi oya nago birabaho nyine iyi kintu kibaye dufata umwanya twicira tukakiganiraho kigakimuka mu mahoro n'anduri zibayemo okay ni hobbies wenda tujye ku bintu mwishimira nyine tujye muri entertainment nuwe muhanzi ufana mu Rwanda ngiye nkunda Riderman ukunda nani ne nkunda ibintu byose murahuza okay tujye mu ndirimbo za Riderman uramutse uri umuntu uri buture mukunzi wa ndirimbo muturiye za Riderman tendo mu rutendo tendo mu rutendo ni number 1 mu rugendo ndi rusake sindi dendo iyo ndafite ikirori iyo ndirimbo ndayemera urayemera ngaho tubyire Henge muranyangana nago nzikuririmba. Nago zikurapa. Make tujye ku makipe none, equipe mufana hari ku murugo. Umugore yabafana APN ndafandariye. Mufani ufani equipe. Ngiye mu Rwanda nta equipe nimwe mfana. Eh, nta equipe nimwe mfana. Mu Rwanda nta. Ngiye hanze none. Mfana Manchester. Wo gafana. Nese zose ari kundanga. Ubu ta turahera kuri wo none. Ikibazo nuko muri gukopera na nyina wumva. Okay. Mujya mufata umwanya wenda mukumva indirimbo z'urukundo, sibyo? Uri buture mukunzi wawe indirimbo y'urukundo kabwiye ati sheri kano kandi ndakagutuye. Wa muture indirimbo. Na muture indirimbo ya nuza Tom Cruise bita yo. Ndiro gato. Claudine banatekereza nta kina. You and I in a stupid paradise in a number one are we there for you you ni wowe wita marayika oke twahise tunyumva tu oke twajya kuri Claudine nge ndirimbo ngo ndani ya medi bita na wamusimbura ariko ntabwo nzikuririmba nabikubwiye yagerageza gakeya nushaka kuririmba chorus yanjye nese muyumvise nawe amusimbura ntanagakize kuririmba ahaye ntago mbizi yagerageza twumvire ijwi ryawe ni ry'ikigona alright nyine ni ibintu bishimishije cyane tunababwira ngo nyine mukomeze mukore subscribe njye mubona tukane twize turyoshye cyane nk'utungutu tukabakunzi n'utundi tuntu tugiye dutandukanye kandi twiza okay kuba mukiye kuri TV God TV show byakiye mute ya biranshimishije cyane kuba duciye kuri God TV show amprisi ni umuvandimwe biranshimishije cyane nshishikariza abantu bose gukora subscribe duteze umuvandimwe wacu imbere kandi dukurikirana ibiganiro byiza twiyubaka n'ejo hazaza okay nange biranshimishije cyane kuba nciye kuri God TV show ni ibintu by'agaciro nyine byandenze muri make nago na nuko mbivuga cyane ko hari umuvandimwe nkawe nyine wacu waje dukoresha interview nashishikariza buri mwese uri kuturana ngo uri kutwumva ukanda kuri gukora share ukanda na subscribe kuko ni byiza cyane kandi buri wese azabiharanire kuba yakora iyi interview nk'iyo dukoze ni ibintu byiza cyane twakubwira ngo hari icyifuzo ushaka ko ikiganiro wenda twaza gukorera hari ikiganiro wumva twakora
watwandikira muri comment ukatubwira buri kimwe cyose wifuza twagikora ku bwawe. Tunabwira gukora subscribe nkuko abasheri babivuze. Munakora subscribe, munasharinga, ni ibintu by'agaciro kuri twebwe. Tunabwira ngo nawe utaha niba mwifuza ko tuzagaruka. Tuzagaruke. Ni welcome kabisa. Eh, murakoze cyane. Tunabashimira ngo Imana ibahereze umugisha ahantu hose mujye muherereye. Tunabwira ngo ciao ciao.